Imana ihimbazwe so ikintera kugena no guhimbaza nicyo ngicyo kuba byonyine namenye narageze muri Kenya kuba namenye kuvuga so nzavuga ineza wangiriye mana we byabihe byari bikomeye iyo warabihinduye mana we Ayina banawe mana ndagushimye naba nawe mana Ayina banawe mana yina banawe mana urugero perezida ukuntu atekereza kubapfakazi kunatekereza ko duca ko twabona amashiga atworohereza kijyambere perezida ukuntu atekereza ukuntu abantu bafata amatelefone ya 21 ayina banawe mana ayiwe naba nawe mana naba nawe mana we haleluya naba nawe mana ayiwe naba nawe mana ayina banawe mana naba nawe mana we yewe naba nawe mana ahara marira wahahinduye umunezero abona bo ku munsi wabo bazisobanura bazagira ibyo bavugana n'uwaduhamagaye akaduhaka akazi amina haleluya hanyuma wa mugabo arabyina atitaye ko bamuvuga nuko bamuseka nuko bamusebye nuko bamuserereza nzavuga ineza wangiriye mana we byabihe byari bikomeye iyo warabihinduye mana we kugiza dore inkufu nyinshi z'amahwa bicumu yatewe mu rubavu yamviriye amaraso yo mu mutima bimbaza Namwe yaje kugiza dore inkufu nyinshi nzavuga ineza wangiriye mana we byabihe byari bikomeye iyo warabihinduye mana we mana nzagushimisha umutima wanjye nzavuga ibigwi by'amaboko yawe nzavuga ineza wangiriye mana byabihe byari bikomeye mana we warabihinduye mana mana sirimwe kandi si kabiri nabonye neza yawe mana sirimwe kandi si kabiri yo nabonye neza yawe mana sirimwe kandi si kabiri nabonye neza yawe mana sirimwe kandi si kabiri we nabonye neza yawe ahara marira wahahinduye umunezero ahara marira wahahinduye umunezero mana sirimwe kandi si kabiri nabonye neza yawe mana sirimwe kandi si kabiri yo nabonye neza yawe ahara marira wahahinduye umunezero ahara inzara wahahaye ibiryo harahaze ahari kwambara ubusa mana turambaye turaberewe mana sirimwe kandi si kabiri nabonye neza yawe mana sirimwe kandi si kabiri yo nabonye neza yawe inaba nawe mana ayi naba nawe mana inaba nawe mana ayi naba nawe mana we iye naba nawe mana ayi naba nawe mana iyego naba nawe mana ayi naba nawe mana ndagushimye naba nawe mana ayi naba nawe mana yinaba nawe mana iyewe naba nawe mana ayi naba nawe mana ayiwe naba nawe mana naba nawe mana we haleluya naba nawe mana ayiwe naba nawe mana ayi naba nawe mana naba nawe mana we iyewe naba nawe mana ayi naba nawe mana amen. Yes, yes. Okay, turabona ufite ikintu bita umunezero udasanzwe. Nimvuga.
nimvuga ngo umuneza umwe ngo nyabingi ziri kwiruka shitani uri kuzutuma ababyeyi ibintu byakomeye mu byukuri dufite umwanya mutoya nyuma yo kwana ikiganiro tubonye ufite umunezero udasanzwe aka kadi ukubise kubwako gahambirije abazima nukubera iki watubwira ngo muri make bimeze bite murakoze imana y'amahoro ibaho umugisha kandi imana ishimwe ikibintera gituma ngina gituma nezerwa imana nibuka ahantu yankuye nibuka aho yamvanye nambaye ubusa nibuka aho yankuye inzara inyishe ntarya nibuka ahantu imana yankuye ntagira isura nibuka ahantu imana yamvanye ntabasha njye kuhikura iyo nibutse ibyo bituma mbyinira imana cyane bituma nyinezerwa bituma nyihimbaza nahisemo kuyihimbaza nitwa pastor natangiye mbivuga ibyo nabyo bituma ngirira imana cyane umwami akamuvuga ku karubato umwami yigeze kujya akoresha ibirori afite abagaragu hanyuma igihe cyose anyuze ku muhanda akahasanga umuntu yicaye yasanga umuntu icyo akibaza ku muntu uhicaye niki mbega urugero perezida ukuntu atekereza ku bapfakazi natekereza uko ducara ko twabona amashiga atworohereza kijyambere perezida uko natekereza ukuntu abantu bafata amatelefone ya 21 amen ha iyo ngeza navuga ngo Yesu shimwe haleluya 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 imana iri mu kazi imana iri mu kazi arangije agiyeyo abyiniye akajya arusha abandi kuko we yatekerezaga ahantu umwami mukuru nanjye gituma mbyina ntekereza ahantu imana yankuye ntekereza ahantu imana yamba njyewe nari umwangirikani njya kuvamo kubera impamvu navuze kandi nanone nigeze no kwivuga mvamo kubera impamvu hanyuma ndimikwa abapasiteri njya kuyobora muri kimwe ndashima Yesu rero kuba byonyine naragiye mu ndege nabyo ni ibikomeye kuba byonyine naragiye kuvuga Yesu muri Kenya n'uyu munsi nk'abanyoroye y'itorero nitwa pastor ndabishimira Yesu kuba naravutse mu muryango wo kwa Sori na Ruguririya i Musanze iyo hatamenyekana hanyuma nkahindukamo umukozi w'Imana nanga umwana w'Imana nkacungurwa nkemerera Yesu akanyobora nkagarara mu kuri ko kuvuga Yesu yuvuze Yesu nabi ndababwa nezezwa Imana rero mu mutima umuriro w'Imana ukanyakamo bigatuma mbyina bigatuma mpimbaza amen haleluya bigatuma nuzura umwuka we wa mugabo yarabyinnye abandi bamugirira ishari uko bijya bigenda abantu ibyo babonye hari ukuntu imana itangiye kugenza ukuntu hari ukuntu imana bimeze batangira kuvuga yaracishije yagiye hanaha afite izindi mbaraga n'ibi ariko ibyo ntibitureba ikitureba ni uko tureba imbere tugategereza igitondo abo nabo ku munsi wabo bazisobanura bazagira ibyo bavuga bazagira ibyo bavugana n'uwaduhamagaye akaduha aka kazi amina haleluya hanyuma wa mugabo arabyina atitaye ko bamuvuga nuko bamuseka nuko bamusebya nuko bamuserereza kuko yari azi ko umwami ari wamuhaye akazi cyangwa ari wowe wamukuye ahantu habi hari hakomeye baramurega bamujyana ku mwami arisobanura ati mwami njyewe nkimara kubona imisatsi nayishyize mu kwaha njya nibuka aho wankuye bigatuma mbyina bigatuma mpimbaza kugira ngo ntazibagirwe icyatumye mbishyiramo kwari ukugira ngo ntazateshuka nkibagirwa aho wamvanye bigatuma ntandukira nkakora ibidahwanye n'ibyo twasezeranye bituma mbika iyo misatsi nanjye rero ikintu igituma mbyina nibuka aho Yesu yankuye mu kurya umutsima w'ibigori turisha igikoma cy'ibigori nibuka aho data yankuye njye nkandi nkatisha ibirenge njya kurepeta kandi muri korani nibuka aho Yesu yankuye abana batiga nibuka aho Yesu yamvanye niyo nibutse ibintu umubyeyi wacu perezida yadutekerereje byo kugira ngo atuzanire amashuri maremare naciriritse buri muntu wese yibonemo nabyo bituma mbyina nkumva nuzi umwuka wera nkumva guhimbaza Yesu nkavuga ngo Yesu uri mu kazi amen haleluya imana yacu ishimwe imana ihimbazwe so ikindi nakubyina no guhimbaza nicyo ngicyo kuba byonyine namenye narageze muri Kenya kuba namenye kuvuga so birahagije kuba nuzi umunezero kuba byonyine naramenye kwambara isaha nkabibireba ibyo nabyo bituma kuba byonyine umunyamakuru tuganira tugakorana ibiganiro tunkavugira hirya muri Imana n'ibyari byaravuzwe ndashaka rero kumvira abamukiye kugira ngo mubemo neza Imana yanga abayivanga n'abayivanga bamo neza we kuyivangira Imana iri mu kazi Imana iri gukora
reka kuyirwanira yo izirwanda imana nitugire neza nicyo cyane muneze reka dusoze tugushimira ariko umusengera abantu basabira umugisha unabibutsa gutanya ntabwo mu kiganiro cy'kabiri unabibutsa amazina yawe hanyuma by'umwihariko mu kindi kiganiro utaha no kuvuga ngo uranababwirana nimero zawe za telefone kuryo wagushaka yana guhamagara ukamusengera ko tuzikuru umuhanuzi w'Imana uri nyamavuta hari ubwo cy'Imana kuzamuye hari ibintu Imana ikoresheje kandi bikomeye cyane usigara umupasiteri usigara umushumba nabyo ubwabyo hari amavuta bizamura urabyumva neza hari abadayimoni bituma ababyeyi urabyumva neza ndakeka rero ugiye kubwira contact zawe then ubundi noneho uhamya uzabufi muzima uzibota ikiganiro kirambuye kukigaragara cyo hari abadayimoni benshi uwiteka atumye ababyeyi wampaye amen amen imana ishimwe imana ibazwe amazina ni ya yandi w'ingabire trifina ndo umubyeyi w'abana batanu n'umutware turakijijwe turashima yesu nuko tubyumva ntagabye twumva n'abandi ari ukuntu inkoko isake ngo yagiye kubika ikabanza gakubita amababa kwa kuri kubita amababa noneho ngo izindi sake zikayibazaho irababwira ngo manza gukora ibyo niyumvishemo ibyo niyumvishemo nibyo banza gukora turakijijwe rero ntagabye twumva n'abandi turakijijwe mu zina rya yesu mani tugirire neza nta parapara tugira ibyo tutakubwiye tugatukabishuka tukubwiye ibyo dufite kwa mu byo urimo uyoboke yesu ubwo shobusha azakugirira neza bashaka ko twazaganira twazasengana twazabana twazavugana numero yanjye ni 0782 19 6 81 0782 19 6 81 iyi bakuri WhatsApp wanyandikira twasenga waba uri hanze waba uri hose badukurikira Imana ibahangisha kandi bagire neza tuzaganira ubutaha dufite byinshi tuzajya tuvuganaho kandi tubasengera tubabwira ngo nimuguhe muri iki gihugu nicy'amahoro amen haleluya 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 iki gihugu nicy'amahoro Imana ibagirire neza njyewe hari igihe narimo senga ijwi rambwiye ngo dufite igihugu cyiza Imana yaduhaye cy'amahoro igihugu cy'amahoro rero mwere kucita icy'intambara n'imifungunganyo n'ibindi sinzi ibi barimo uko biri ariko njyewe ibindimo ndavuga ibyo numva umwuka wera amanukiye muri njye avugana nanjye nicy'amahoro mureke dukorere yesu ari muri iki gihugu cyacu ari mu bindi bihugu by'u rwanda turindi nanone byo mu mahanga mu cy'u rwanda cyo yesu aradukunda bikomeye ndebye ibyo yesu adukoreye ntabwo ariko n'abantu batekereza bakava bitumye nibuka kuvuga ibindi kandi nari nshonje ariko n'abantu batekereza bagatekereza ibitari byo niba uyu munsi wano n'ibitaro bikwegereye niba amazi akwegereye niba isoko rikwegereye niba amashuri akwegereye niba umwana wabasha kujya ku ishuri ntawe umukomye mu nkokora niba inzego z'umutekano zitwegereye niba inzego zose ku kagari ku mudugudu gusibo iki byose uhagera ikibazo cyawe kigakemuka ubyita gute ko ari intambara kuki utabyita ko ari iby'amahoro turi mu mahoro masa reka dusenge turebe imbere dutegereze igitondo Imana ibagirire neza tuzakomeza tuganira mazina yanjye nayo nomero yanjye niyo muryohegwe apeti Imana ibahumugisha